Iki gihene cya papa kanze nyivunisha, nanjye ngiye kuyivuna. N'ubundi papa ndabizi arayikunda, nanjye yarankubise arambabaza, nanjye ngiye kuyibabaza. Mama, reba koko ni imbwa makasi koko. Urivuta ukanyita imbwa mama, none se ubwo ni imbwa koko? None se ubundi ubwo kuba natsinda nicyo kizajya gituma unyita imbwa koko? Natangiye nkina imikino y'abana mu rusengero, ko nkomeza gukina impano yanjye ikazajya igenda izamuka, mpura n'umwarimu nawe ukina mu runana, niwe wanjyanyemo. Umwana byashoboka ko twamuzamura tugakuza impano ye, numva ntacyo bitwaye, numva ntacyo bitwaye. Barampamagaza, umwana baramutwara, agenda agiye gukina ku runana. Numvaga ari ibintu byoroshye, numvaga ari ibintu byoroshye, ari ibintu bisanzwe nk'uko nguko nyine yakiniraga mu rusengero, ariko aza kuvamo umuntu wamenyekanye nka Obama nyine. Si mu runana gusa ngaragaramo, kuko ngaragara no mu itetero no mu ndamutso rimwe na rimwe. Ngitangira gukina mu runana, ababyeyi banjye babyakiriye neza cyane. Twatangiye kubona ko afite impano yo gukina amakinamico, akina udukino tw'abana mu rusengero. Noneho iyo yakinaga mu rusengero, wasangaga abakirisitu bose ari we bitayeho, bashishikajwe no kumva udukino ari gukina, cyane cyane ko badukinaga nko ku minsi mikuru, nko kuri Noheli. Ubwo rero nyuma yaho hari udukino yaje gukina tunezeza abantu cyane, ndetse na pasiteri biramunezeza. Kuba nyina mu runana bimaze kungeza ku bintu byinshi, nko kuba niyishyurira ishuri, nkaba wenda ntakigora ababyeyi cyane nk'uko byari mbere mu gihe ntacyo ntaho nakinaga. Kuba mpembwa ndi umwana bifata neza, gusa nacyo si bituma mpindura imyitwarire ngo ntangire kwitwara nabi gusa, ahubwo bituma nabasha kwigurira ibikoresho, wenda nkatangira no kwimenyereza icyo nshaka, icyo numva nshaka kuzaba cyo, bigatuma nagura imitekerereze yanjye. Umukinnyi dukinana mu runana nkabona nkumva biranshimishije ni Bushombe, kuko mfite ibintu byinshi mwigiraho, cyane ko ari papa wanjye mu runana. Mwigiraho wenda kugendana n'umukino aho ugeze, niba bigeze aho agahinda ukababara, haba hari mu byishimo ukishima. Agace kambabaje cyane ni igihe papa wanjye yari atangiye kunyihakana ko ntari umwana we. Ikinamico yakinnye kambabaza ni ikinamico yakinnye mu ndamutsa, yarapfushije nyina, abana na se, ise akaza gushaka undi mugore, uwo mugore akajya amufata nabi. Mu minsi isanzwe y'imibyizi kenshi mba ndi kwiga, ntabwo njya nkora mu minsi isanzwe, gusa nko muri wikendi, nko ku wa gatandatu, ku cyumweru, nibwo njya gukina ikinamico. Kuba nkina ikinamico nta muntu nabikuyeho, nakuze ariyo mpano yanjye, numva mbyiyumvamo. Ntabwo nteganya kuva mu by'ikinamico, ahubwo nabyo biri no kuba nkina ikinamico, nabyo bizaba kimwe mu biraro bizamfasha gukomeza izindi nzozi zanjye. Urugero nk'uko na Bushombe nawe ari umuganga, inzozi mfite mu minsi iri imbere numva nazaba umuscientiste. Obama wo muri karitsiye ni umwana udakunda gutandukana n'abandi cyane, ni umwana ukunda gukina, gusa nanone akarakara vuba. Ntabwo akiri umwana uvunanye, yakora ikiraka nko ku runana, nawe ubwo akaza akavuga ati: "Mama, noneho uyu munsi ni ukungurira style." Iyo myenda koko akayibona, urumva ko ni dépenses zagabanutse mu rugo. Inama nagira abana bagenzi banjye bafite impano zo gukina ikinamico, gusa ugasanga ababyeyi babo barababangamira, abo bana baba bagomba byibuze gukora ikintu kimwe gitangaza ababyeyi babo, ku buryo umwana akora nk'akantu kamwe kabisa, umubyeyi we agahita avuga ati: "Narakubangamiye pe," akamwereka ikintu gifatika kigaragaza ko koko iyo mpano ye ari kuyibangamira. Iyo umubyeyi abonye ko uwo mwana we afite impano, nawe ntago yamuhagarika, ntawifuriza ibibi umwana we.